Imana ishimwe nanone ko mugihumeka umwuka w'abazima kandi mwese mukiri mu buntu bwayo mutishwe n'ibyaha. Ndabaramukije, nitwa Peter nk'uko bisanzwe. Twatangiye gahunda yo kugira ngo tujye dusoma Bibiliya buri munsi. Tuzajya dusoma igitabo kimwe, ikigufi tuzajya tugisoma inshuro imwe, ikirekire tugisome inshuro nyinshi bitewe n'uko kingana. Kandi mbibutse ko kuri channel yacu ya Read Your Bible, Pacifique Karekezi akomeje kwigisha, ageze kuri episode ya 7 y'icyigisho y'ihema ry'ibonaniro. Mukomeze mukore subscribe kuri iyi channel kugira ngo muzajye mu mbere bazajya bagerwaho n'iryo jambo ry'Imana ndetse no gusoma Bibiliya. Reka dutangire uyu munsi. Umunsi tugiye gusoma urwandiko rwa 2 rwanditswe na Petero. Simoni Petero, imbata ya Yesu Kristo n'intumwa ye, ndabandikiye mwebwe abagabanye kwizera kw'igiciro cyinshi guhwanye n'ukwacu, muguheshejwe no gukiranuka kwa Yesu Kristo ari we Mana yacu n'Umukiza. Ubuntu n'amahoro bigwire muri mwe mubiheshwa no kumenya Imana na Yesu Umwami wacu, kuko imbaraga z'ubumana bwayo zatugabiye ibintu byose bizana ubugingo no kubaha Imana, tubuheshejwe no kumenya neza uwaduhamagarishije ubwiza bwe n'ingeso ze nziza. Ibyo nibyo byatumye aduha ibyo yasezeranyije by'igiciro cyinshi bikomeye cyane, kugira ngo bibatere gufatanya na kamere y'Imana, mumaze guhunga no gukira kononekara kwazanywe mu isi no kwifuza ibyerekeye ingeso za gikristo. Ibyo aba ari byo bituma mugira umwete wose, kwizera mukongereho ingeso nziza muzongereho kumenya mukongereho kwirinda mukongereho kwihangana mukongereho kubaha Imana mukongereho gukunda bene data mukongereho urukundo, kuko ibyo nibiba muri mwe bikabagwiriramo, bizatuma mutaba abanyabute cyangwa ingumba ku byo kumenya neza Umwami wacu Yesu Kristo. Kandi rero utagira ibyo aba ari impumyi ireba ibiri hafi gusa, akibagirwa yuko yejejwe ibyaha bye bya kera. Nicyo dutuma bene data mukwiriye kurushaho kugira umwete wo gukomeza guhamagarwa no gutoranwa kwanyu, kuko nimubikora ibyo ntabwo muzasitara na hato, ahubwo bizabaha rwose kwinjira mu bwami butazahanguka bwa Yesu Kristo ari we Mwami n'Umukiza wacu. Icyo nicyo gituma nanjye iminsi yose ntazagira ubwo nirengagiza kubibutsa ibyo, nubwo musanzwe mubizi, mugakomera mu kuri muri mwe ubu. Kandi rero ndibwira ko binkwiriye ko mbatera umwete mbibutsa nkiri muri iyi ngando, kuko nzi yuko igihe cyo kunyagwa ingando yanjye kiri gusohora vuba, nk'uko Umwami wacu Yesu Kristo yamenyesheje. Ariko nzajya agira umwete kugira ngo nimara gupfa muzabashe guhora mwibuka ibyo iminsi yose. Burya ntitwakurikiye imigani yahimbwe n'ubwenge ubwo twabamenyeshaga imbaraga z'Umwami wacu Yesu Kristo no kuzaza kwe, ahubwo twiboneye n'amaso yacu icyubahiro cye gikomeye, kuko yahawe n'Imana Data wa twese ishimwe n'icyubahiro, ubwo ijwi ryavugiraga mu bwiza bukomeye cyane rimubwira riti, nguyu Umwana wanjye nkunda nkamwishimira. Iryo jwi twaryumvise rivugira mu ijuru ubwo twari kumwe nawe
kuri wa musozi wera. Nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera kandi muzaba mukoze neza nimuryitaho, uko rimeze nk'itabaza rimurikira ahacuze umwijima rikageza nijoro, rigakesha ijoro, rikagezaho inyenyeri yo mu ruturuturu izabandirira mu mitima yanyu. Ariko mubanze kumenya yuko ari nta buhanuzi bwo mu byanditswe bubasha gusobanurwa uko umuntu wese yishakiye, kuko ari nta buhanuzi bwazanywe n'ubushake bw'umuntu, ahubwo abantu b'Imana bavugaga ibyavuga ku Mana bashorewe n'Umwuka Wera, ibyerekeye abigisha b'ibinyoma. Ariko nk'uko hariho abahanuzi b'ibinyoma badutse mu bwoko bwa Isirayeli, niko no muri mwe hazabaho abigisha b'ibinyoma bazazana rwihereranwa inyigisho zirema ibice zitera kurimbuka, ndetse bazihakana Sebuja wabacunguye, bizanire kurimbuka gutebutse. Ingeso zabo z'isoni nke benshi bazazikurikiza, batukishe inzira y'ukuri, kandi irari ryabo rizabatera gushaka indamu kuri mwe. Bababwiye amagambo y'amahimbano, ariko iteka baciriweho uhereye kera ntirizatinda, no kurimbuka kwabo ntiguhunikira. Kuko ubwo Imana itababariye abamarayika icyaha, ahubwo ikabajugunya mu mworera, ikababohesha iminyururu y'umwijima ngo barindirwe gucirwaho iteka, kandi uko itababariye isi ya kera, ahubwo ikarokorana Nowa umubwiriza wo gukiranuka n'abandi 7 gusa, ubwo yatezaga isi y'abatubaha Imana umwuzure, kandi ubwo yaciriyeho iteka imidugudu y'i Sodomu na Gomora, iyitwitse ikayigira ivu, ikayishyiraho kuba akabarore k'abazagenda batubaha Imana, ikarokora Loti umukiranutsi wiringiraga, wagiraga agahinda kenshi, ingeso n'isoni nke z'abo banyabyaha, kuko uwo mukiranutsi ubwo yabaga muri bo yibabazaga umutima we ukiranuka iminsi yose. Imirimo yabo y'ubugome yarebaga akumva. Umwami Imana izi gukiza abayubaha ibibagerageza, no kurindira abakiranirwa kugeza ku munsi w'amateka ngo bahanwe. Ariko cyane cyane abagenda bakurikiza kamere, bamazwe no kurarikira ibyonona, bagasuzugura gutegekwa. Ni abantu bahangana, ntacyo batinya, ni ibyigenge, ntibatinya no gutuka abanyacyubahiro. Nyamara abamarayika nubwo abamarayika barusha abo bantu imbaraga n'ubushobozi, ntibahangara kurega abo banyacyubahiro ku Mwami Imana babatuka. Ariko izo nyamaswa zimeze nk'inyamaswa zitagira ubwenge koko, zaremewe gutegwa no kwicwa, batuka ibyo batazi, amaherezo bazarimbuka buheriheri mu byonona byabo, bahabwe ingaruka yo gukiranirwa kwabo. Bakunda kwidamararira ku manywa, abo ni ibizinga n'inenge, bishimira ibihembo byabo bagisangira namwe ibyiza.
amaso yabo yuzuye ubusambanyi, ntahaga ibyaha, bashukashuka ab'imitima idakomeye, bafite imitima yamenyereye kurarikira ibibi. Ni abo kuvunwa, baretse inzira igororotse, barayoba bakurikiza inzira ya Balamu mwene Bewori, wakunze ibiguzi byo gukiranirwa, ariko ahanwa ubugome ubwo indogobe itavuga yavugaga ijwi ry'umuntu, ikabuza ibisazi by'uwo muhanuzi. Abo ni amasoko akamye, kandi ni ibihu bijyanwa n'inkubi y'umuyaga, barindiwe umwijima w'icuraburindi, kuko bavuga amagambo akakaye yo kwihimbaza, bashukashuka abari mu ihunga ryo guhunga abagenda bayobye. Babashukashukisha irari ry'umubiri n'imigenzo y'isoni nke, babasezeranya umudendezo, nyamara ubwabo ari imbata z'ibiboze, kuko icyanesheje umuntu kiba kimuhinduye imbata yacyo. Niba kumenya neza Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza kwarabateye guhunga bakava mu by'isi byonona, maze bakongera kubyizingatiranyamo, bikabanesha. Ibya nyuma byabo biba birushije ibya mbere kuba bibi. Icyajyaga kubabera cyiza iyaba batigeze kumenya inzira yo gukiranuka, biruta ko basubira inyuma bamaze kuyimenya, bakareka itegeko ryera bahawe. Ibyasohoye ni iby'uyu mugani w'ukuri, ngo imbwa isubiye ku birutsi byayo, kandi ngo ingurube yuhagiwe isubiye kwigaragura mu byondo. Ibyo kugaruka k'umwami Yesu. Bakundwa, uru rwandiko ni urwa kabiri mbandikiye. Muri izo zombi imigambi yanjye yari iyo gukangura imitima yanyu itarimo uburiganya, byibutsa kugira ngo mwibuke amagambo yavuzwe kera n'abahanuzi bera, mwibuke n'itegeko ry'umwami ari we Mukiza, mwabwiwe n'intumwa zabatumweho. Mubanze kumenya iki, yuko mu minsi y'imperuka hazaza abakobanyi, bakobana, bakurikiza irari ryabo, bababaza bati isezerano ryo kuza kwe ririhe? Ko uhereye aho ba sogokuruza basinziriye byose bihora uko byahoze uhereye ukuremwa kw'isi. Nuko bibagiza nkana yuko ijuru ryahozeho uhereye kera kose, n'isi yakuwe mu mazi ikazengurukwa nayo kubw'ijambo ry'Imana, ari byo byatumye isi ya kera irengerwaho n'amazi ikarimbuka. Ariko ijuru n'isi bya none, iryo jambo ni ryo nanone ryabibikiye umuriro uzatera ku munsi w'amateka urimbura abatubaha Imana. Ariko bakundwa, iri jambo rimwe ntiribasobe, yuko ku mwami Imana umunsi umwe ari nk'imyaka igihumbi, n'imyaka igihumbi ari nk'umunsi umwe. Umwami Imana ntitinze isezerano ryayo nk'uko bamwe babitekereza yuko iritinze, ahubwo itwihanganira, idashaka ko hagira n'umwe urimbuka, ahubwo ishaka ko bose bihana. Ariko umunsi w'umwami wacu uzaza nk'umujura, ubwo ijuru rizavaho, hakaba n'umuriri ukomeye, maze ibyishingiro ibyo byose biremeshwa bikayengeshwa no gushya cyane, isi n'imirimo irimo bigashirira. Nuko ubwo ibyo byose bizayenga bityo, yemwe uko dukwiriye kuba abantu bera
kandi twubaha Imana mu ngeso zacu, twebwe abazategereza gutebutsa umunsi, uzatuma ijuru rigurumana rikayenga, kandi iby'ishingiro ibyo byose biremeshwa bigashongeshwa no gushya cyane. Kandi nk'uko yasezeranije, dutegereje ijuru rishya n'isi nshya byo gukiranuka kuzabamo. Nicyo gituma bakundwa, ubwo mutegereje ibyo, mukwiriye kugira umwete wo kuzasangwa muri mu mahoro, mutagira ikizinga, mutariho umugayo mu maso ye. Mumenye yuko kwihangana k'Umwami wacu ari agakiza, nk'uko mwene data Pawulo yabandikiye abibwirijwe n'ubwenge yahawe, ndetse no mu nzandiko ze zose yavuze ibyerekeye ibyo. Icyakora zirimo bimwe biruhije gusobanukirwa, ibyo abaswa bahindagurika bagoreka nk'uko bagira ibyanditswe bindi, bakizanira kurimbuka. Nuko rero bakundwa, ubwo muburiwe hakiri kare, mwirinde gutayurwa n'uburiganya bw'abanyabyaha, mukareka gushikama kwanyu, ahubwo mukurire mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo Umwami wacu n'Umukiza. Icyubahiro kibe icye none n'iteka ryose. Amen. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Ubutaha tuzasoma urwandiko rwa mbere rwa Petero. Ubwo tumaze gusoma urwandiko rwa Filemoni, urwa Yuda n'urwandiko rwa kabiri rwa Petero. Ubutaha tuzasoma urwandiko rwa mbere rwa Petero. Imana ibahe umugisha kandi ikomeze kubahesha ijambo ryayo kugira ngo murigenderemo, kuko umuntu urizi ryinshi ntarigenderemo nta kintu bimumariye. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Byiringiro bidashira, ibyishimo by'abizera, watsinze urupfu na Satani, tubona umudendezo, warazutse uri muzima, uragahora ku ngoma, kandi umunsi umwe tuzaba